Vangura ry'ababyeyi ku bana ibizwi nka parental alienation syndrome ni ikibazo kigaragara cyane mu miryango irimo amakimbirane by'umwihariko mu gihe ababyeyi bari gutandukana burundu. Iri vangura cyangwa se uku gutoranya gushobora kubaho n'igihe ababyeyi bari kumwe ariko bafite ibibazo byo kutumvikana. Iri vangura cyangwa se uku guhitamo umubyeyi umwe rishingiye ku kuba umwana cyangwa se abana batangira kwanga umwe mu babyeyi ku buryo bukomeye cyane, bakaba bashobora ndetse no kumurwanya nta mpamvu zifatika, akenshi bitewe n'uruhare rw'umubyeyi wundi ubashishikariza kumurwanirira. Ndabasuje kandi mbaye ikaze mu kiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gice tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'ibibazo bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. N'umunsi wa none tujye kurebera hamwe ingaruka ziri vangura cyangwa se kugutoranya hagati y'ababyeyi ku bana ndetse n'imiryango. Nibyo bizwi nka parental alienation syndrome. Yoba kusanyije kandi ujye kubibagezaho. Ndi Muhire psychologist, mbahaye ikaze. Ijambo parental alienation syndrome ryakoreshwaga cyane bwa mbere mu mwaka w'1945 na Dr. Richard Gardner. Ubwo yashakaga gusobanura uko abana bashobora gukunda cyane umwe mu babyeyi bagatangira kwigizayo cyangwa se nyine kwanga undi mubyeyi, cyane cyane igihe ababyeyi batabanye neza. Ivangura ry'ababyeyi nabwo ari ikintu gisanzwe gishingiye ku gukunda umwe kurusha undi, ahubwo ni ikibazo gikomeye cyane aho umwana aba atangiye kwanga undi mubyeyi nta mpamvu ifatika, ahanini kubera amakuru atariyo ahabwa n'umubyeyi yihitiyemo. Hari igihe ivangura ry'ababyeyi rikorwa ku bushake. Gary Tucker, umuhanga mu by'imitekerereze, asobanura ko mu bihe bimwe umubyeyi ashobora kwigisha umwana kwanga undi akoresheje uburyo butandukanye nk'ubungubu bukurikira. Hari ukumubwira ko undi mubyeyi amwanga cyangwa se nyine yamugiriye nabi. Hariho kandi uburyo bwo gutera umwana agahinda, gukeka ko undi mubyeyi yamuhemukiye cyangwa se nyine atamwitaho. Harimo kandi gutera umwana agahinda binyuze mu kuba umubyeyi umwe yafasha umwana kuba yatangira gukeka ko undi mubyeyi yamuhemukiye cyangwa se nyine atamwitaho nk'uko bikwiye. Rimwe na rimwe umubyeyi umwana yihitiyemo ashobora gutuma uwo mwana atangira kugeza yundi nubwo bitaba ibyo gushaka kumubabaza. Hari kandi ubwo ibyo bikorwa biza biturutse ku mibereho mibi cyangwa se nyine ushyamirane hagati y'ababyeyi, ariko bikagira ingaruka zikomeye cyane ku mwana. Nubwo iki kibazo cyitwa parental alienation syndrome, hari impaka nyinshi ku ijambo syndrome. Nubwo iri jambo syndrome ryakoreshwaga mu kuvuga ibi, hari abashakashatsi n'abaganga batabyemera, bavuga ko ivangura ry'ababyeyi ridafite ibimenyetso bihamye ku buryo ryaba syndrome cyangwa se syndrome, kuko bishobora gutandukana cyane bitewe n'imiterere y'umuryango cyangwa se umwana. Gusa ibyo byose ntibikuraho ko ari ikibazo gifite ingaruka zikomeye ku bana ndetse n'ababyeyi, ari nayo mpamvu natwe turi kukiganiraho no munsi wa none. Noneho turebe ibimenyetso biranga iki kibazo. Ibimenyetso by'ivangura ry'ababyeyi bigenda bitandukana bitewe n'umuryango, ariko hari bimwe bishobora kugaragara muri rusange. Hari ukuvuga nabi undi mubyeyi. Umwana akomeza kuvuga nabi undi mubyeyi, akenshi asubiramo amagambo cyangwa se nyine ibirego bibi yabwiwe n'undi mubyeyi we, mbese wa mubyeyi yahisemo. Hariho kandi kutagira ikimwaro. Umwana ntamuwe cyangwa se kwicuza agaragaza ku myitwarire mibi akorera undi mubyeyi. Muri make afata umubyeyi w'umwe akamwishongoraho, akamwigiraho mubi cyane, ndetse yewe akamusumbisha wa mubyeyi wundi yihitiyemo. Harimo kandi guhimba ibirego. Umwana uyihitiyemo umwe mu babyeyi akora ibirego by'umurengera cyangwa se nyine bidasobanutse ku wundi mubyeyi atishimira. Harimo kandi gutonesha umubyeyi umwe undi nyina akamwirengagiza. Umwana afata umubyeyi yihitiyemo utagira inenge kandi nyine
akamurengera cyane muri byose. Hari ikimenyetso kandi cyo kwanga guhura n'umubyeyi wahemukiwe cyangwa nyine utifuza. Umwana agira uburyo bwo kwirinda guhura n'uwo mubyeyi atishimira, kimwe na rimwe akitwaza n'impamvu zidafite ishingiro. Hari ikimenyetso kandi cyo kwanga n'abagize umuryango wa wa mubyeyi nyine utishimira. Umwana ashobora kwanga n'abandi bo mu muryango wa wa mubyeyi, abanyirarume, banyirakuru ndetse n'abandi bagize umuryango. Nubwo bimeze gutya bwose, hari ingaruka ku bana ndetse n'imiryango kubera iki kibazo. Kubera nyine iyi parental alienation syndrome, ivangura ry'ababyeyi rifite ingaruka zikomeye cyane ku bana ndetse no ku muryango muri rusange. Abana agira ibibazo byinshi birimo ibi bikurikira. Hari ukubura ihumure ry'amarangamutima. Abana bakurira muri iki kibazo cyo kuba bakwihitiramo umubyeyi umwe undi bakamwirengagiza cyangwa se ntibamwemere, byaba ari ku bushake bwabo cyangwa se byagezwemo uruhare n'umwe mu babyeyi, bakunze kugira ibibazo by'agahinda gakabije, kwiheba ndetse no kugira ubushake buke bwo kwiyubakamo icyizere. Imibanire y'abana kandi irahungabana. Umwana watojwe kwanga umwe mu babyeyi ashobora kugorwa no kubaka imibanire myiza na bagenzi be mu bihe biri imbere. Iri vangura rituma batagira umubano mwiza mu muryango ndetse no mu buzima bwabo bwose. Hari kandi kugabanuka k'umusaruro mu ishuri. Kubera agahinda gaturuka kuri iri vangura, abana bashobora kugira ibibazo byo gutsindwa mu ishuri ndetse no kuba batari mu mwuka mwiza wo kwiga. Si ibyo gusa kandi, hari n'ingaruka ku miryango. Amakimbirane mu miryango. Ababyeyi bashyamiranye, abana bashobora kugenda batandukana n'undi mubyeyi, bigatera nyine amakimbirane hagati y'abagize umuryango n'inshuti. Indi ngorane ni imanza z'ubutane. Mu manza zo gutandukana, ivangura rishobora gukoreshwa nk'igikoresho cyo gucama abana ibice, bikaba bishobora rero kugora ubutabera kubona ukuri kw'ibyabaye. Nubwo ibyo bimeze gutyo, hari uburyo bwo gufasha ndetse no gukemura ibibazo by'ivangura ry'ababyeyi. Bese guhangana n'iyi parental alienation syndrome, hari ukubaka imibanire n'ababyeyi bombi, guhuza umuryango mu biganiro n'abahanga mu by'imitekerereze. Bizafasha cyane mu kubaka umubano mwiza hagati y'umwana n'ababyeyi bombi. Hari kandi gutanga ubujyanama ku bana. Kwabwa ubujyanama bwihariye ku mwana wahuye n'iri vangura ni ingenzi cyane, kugira ngo ashobore kwiyakira, yisubize icyizere ndetse anamenye gukemura ibibazo by'ivangura ry'ababyeyi. Hari kandi ibikorwa by'ubutabera. Mu gihe kirekire, imanza z'ubutane zishobora kugorana kubera ivangura ry'ababyeyi, ariko guhuza imiryango ndetse no kumva abana ni ingenzi cyane mu gukemura amakimbirane aho gutandukana. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Ni mu gihe twariye iby'uburere bwiza, no mutsi wa none rero twareberaga hamwe ikibazo kizwi nka parental alienation syndrome. Hahandi umwana yihitiramo umubyeyi umwe akaba ari wakunda ubundi ndakamwanga, hahandi ye washobora no kuba yanamugirira nabi. Niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira byose ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Hanyuma ufite ikibazo, inyunganizi y'igitekerezo cyangwa se ikibazo cyangwa se ibyo wumva twazagaruka ubutaha, watwandikira muri comment. Ndabibutsa ko kandi tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Ubaye ukeneye inzobere, twandikire cyangwa se duhamagare kuri adresse tuba twasize aho munsi, ubundi tuzagufasha. Hanyuma ikiganiro cyo nakagaruka, njye wabakusanyije kandi wanabibagezagaho, ndi Muhire Psychologist. Ciao ciao.